Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tunejejwe n'Imana mu mitima yacu kongera kuba mu bwiza bwayo kongera kuba mu nzu y'Imana tubiha agaciro cyane kuko ni amahirwe akomeye kuba mu nzu y'Imana ni amahirwe akomeye kuba mu materaniro ni amahirwe akomeye gukunda ijambo ry'Imana ni amahirwe akomeye kugirwa ubuntu bwo kurisangiza bene data hamwe n'abandi nyine badukurikira inyuma kuri YouTube n'umugisha duha agaciro hari ibintu burya mu buzima bibaho ugasanga abantu barabifata nk'ibisanzwe ariko burya ntabwo aba ari ibisanzwe kwemererwa gukora umurimo w'Imana n'ubuntu bukomeye ibyo rero tubishimira Imana cyane ndanezerewe kuri uyu munsi nanone kongera kuvuga ijambo ry'Imana kongera kubasangiza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kubera ko iyi Bibiliya yose ishingiye ku butumwa bwiza bwa Yesu Kristo Imana ibahe umugisha bwo kwitabira amateraniro ni byiza intambwe muba mwateye Imana izibahere umugisha kwigomwa mu bukonje bungana gutya mukaza mu nzu y'Imana Imana ibibahembere rero nshimye Imana kubw'ibyo byose ntabwo iba yaduteje ngo tuze mu nzu yayo ntabwo biba byoroshye murabibona ko hanze hameza ariko ijambo ry'Imana avuga ngo mu gihe gikwiye n'ikidakwiriye tugomba kuyikorera tugomba gukorera Imana uko byamira kose rero hari ijambo Imana yampaye tugiye kuganira mu minota mikeya ariko kugira ngo turiyinjiremo reka tubanze dusenge Mana ndagushimye mbikuye ku mutima kuko uri umukozi w'umuhanga uri Imana nziza idukunda urukundo rwinshi uri Imana itugenera ibihe byiza uri Imana itunezeza ni ukuri turagushimye wakoze kubana natwe muri aya materaniro wakoze kumva amashimwe yacu mwamukwakiraga kubera umuvumura neza wakoze kandi kumva ibyifuzo nabyo twakugejejeho kuri Imana yumva kandi igasubiza ibyabereye hano byose mwami ubwo twaguhimbaje ubwo twabanye nawe twabinezerewe icyubahiro ni icyawe tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe mwami ni umwanya ukomeye kandi duha agaciro iyo mpamvu uzajya kugira ngo imitima yacu turize imbere yawe Imana mbicyo tubwira kandi twumvire kandi turusheho gukora ubushake bwawe urakoze rero nanjye ngiye kuvuga ijambo ryawe mwami ntaba ari njye ahubwo izina ryawe rigiye rishyirwa hejuru ngiyeceye ugufi nk'igikoresho mana wowe uvuge kandi twumve dukomeze gukoresha icyubahiro muri byose tubisabye mu izina rya Yesu amen rero ijambo ry'Imana tugiye gusoma mu by'ukuri navuga ngo dusanzwe turiza ariko ijambo ry'Imana nk'uko mubizi rihora rishyashya burya iyo rije aba hari impamvu ntabwo rijya rimanukira ubusa kubera ko buri gihe Imana ifite mesaje yo kutubwira kandi turi abanyamahirwe kubwo guhabwa mesaje n'Imana urabizi ko hanze aha mesaje zabaye nyinshi abantu bandikirana mesaje nyinshi cyane hakaho n'abatandukira bakandika mesaje zitari nziza ariko tujye dushima Imana ko nayo ijya iduha mesaje ikatubwira icyo dushakaho ikatubwira icyo dutekerezaho Imana ikatwereka ko iri kumwe natwe rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusoma muri Yesaya igice ni cya 38 turahera ku murongo wa mbere tugeze ku wa gatandatu ni ahantu mu by'ukuri tuzi ariko nutega amatwi neza urasanga ko hari icyo Imana ishaka kutwigisha kuri uyu munsi reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo Hezekiya yongerwa imyaka yo kubaho muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amosi aramusanga aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo tegeka iby'inzu yawe kuko utazakira ahubwo ugiye gutanga nuko Hezekiya yerekera ivure atakambira Uwiteka ati ndakwinginze Uwiteka
uyu munsi wibuke ko najyaga ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye nkakora ibishimwa imbere yawe. Nuko Hezekiya ararira cyane, maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti, subirayo ubwire Hezekiya uti, Uwiteka Imana ya sokuruza Dawidi iravuze iti, numvise gusenga kwawe mbona n'amarira yawe, kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15, kandi nzagukizanya n'uyu murwa mbakize umwami wa Ashuri nzawurinda. Bo izi nkuru za Hezekiya mu by'ukuri turazizi uburyo yarwaye akaremba, ndetse iminsi ye igasa nk'ishyizweho iherezo, akagirwa n'ubuntu bukomeye cyane Imana ikamutumaho ngo ategeke iby'urugo rwe, arage atange iminani, abwire abamukomokaho uburyo bazabaho n'uburyo bazitwara kitakiriho. Imana nyine imumenera iryo banga, Imana yagize neza. Nuko Hezekiya abyumvise ntiyabyakira, arasenga cyane. Ariko aho nshaka ko tuvuga nyine ni ahangaha, avuga ngo nuko Hezekiya yerekera ivure atakambira Uwiteka ati, ndakwinginze Uwiteka uyu munsi uvuge ko najyaga ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye nkakora ibishimwa imbere yawe. Nuko Hezekiya ararira cyane. Ahangaha icyo nshaka kuvuga ni uko Hezekiya mu by'ukuri yabwiye Imana kandi ayibwiza ukuri. Yibuka ko mu by'ukuri mu mibereho ye yagerageje kugendana n'Imana, agerageza gukiranuka, agerageza gukora ibishimwa n'Imana, agerageza kubahisha Imana n'imibereho ye. Rero yumvise ko ibyo byose yakoze agomba kubyibutsa Imana. Urumva yatekereje neza kuvuga ati, Imana nagendanye nayo, Imana narayimenye, Imana ndayizi, Imana nagerageje kugendana n'ijambo ryayo, Imana kandi nzi ko ari Imana yumva, Imana nzi ko ikunda abayikunda n'abayishakana umwete bakayibona, Imana nzi ko izi byose. Reka mvugane n'Imana, reka nibutse Imana imirimo, reka nibutse Imana ko twagendanye, reka nibutse Imana. Si uko Imana itari ibizi, Imana yari ibizi, ariko yabimenya kose. Buri muntu agira iherezo rye kuri iyi si, ubuzima bugakomereza ahandi, ntabwo naba arangiye burundu, ya ubuzima bukomereza ahandi. Rero igihe cya Hezekiya cyo kugira ngo ubuzima ku isi buhagarare bukomereza ahandi cyari kigeze, ariko siyabyakira, yibutsa Imana imirimo. Kandi icyo nkundira Imana ni uko yamuhaye ayo mahirwe yo kugira ngo avugane nayo, kubera ko Imana yamwoherejeho umuhanuzi Yesaya, genda ubwire Hezekiya uti, tegeka ibyawe. Wumva Imana yakundaga Hezekiya cyane, kumutumaho umuhanuzi no kumubwira ikiri ku mutima wayo ni amahirwe akomeye cyane. Ari nabyo nyine byahaye kuraje Hezekiya, ari nabyo byatumye Hezekiya nyine abwira Imana, kubera ko nayo yari imugiriye ubuntu bwo kumutumaho. Imana yacu ni nziza, Imana yacu ni urukundo. Ariko icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo imirimo myiza dukora hari igihe kigera tukayibutsa Imana. Ijambo ry'umunsi rero dukangurira gukora imirimo myiza no kugendera imbere y'Imana dutunganye, kubera ko ibyo ngibyo bijya bidukiza, bikadukiza akaga, bikadukiza urupfu, bikadukiza ibyago, bikadukiza ingorane. Imana itwigishe imirimo ya Hezekiya. Kugendana n'Imana kwe byatumye yongererwa iminsi yo kubaho. Yabwiye Imana, Imana irebye isanga nibyo. Reka nkubwire, ntabwo uzibutsa Imana imirimo utakoze, ntabwo bikunda. Nta nubwo uzabwira Imana ngo wagendeye imbere yayo utunganye kandi atari byo, ntabwo bikunda. Imana ubwayo izi kwirebera no kwigenzurira. Rero Imana yarebye Hezekiya,
isanga yavugishije ukuri isanga naho yacumuraga yarihanaga icyo nacyo tujye tukimenya hata wenda utavuga ati se ko Hezekiya yavuze iby'imirimo myiza Hezekiya akavuga ibyo gukiranuka njyewe akaba ntabyo mfite navuga iki no kuvuga ngo uramutse waraguye no mu cyaha uramutse warakoze n'ibyangwa n'Uwiteka ugasaba Imana imbabazi niba hari ikintu gishimisha Imana muri ubu buzima tubayeho ni uguca uvuga asaba imbabazi ibyo nabyo wazabyibutsa Imana Mana ibuka ko na cya gihe natanaga napfukamye imbere yawe nkaca bugufi nkagusaba imbabazi icyo nacyo wakibwira Imana Mana ishimwe igihe natandukiraga igihe umwanzi yanteraga igihe Satani nasaga imyambi igihe mu by'ukuri nasaga kugenda narigometse igihe ntashaka kumva ijwi ryawe Mana igihe natukije izina ryawe Mana ibuka ko numviye umwuka nkihana ibuka ko ntashinze ijosi ahubwo naciye bugufi ndihana musaba imbabazi Imana icyo kibuke icyo nacyo Imana yakiguhera umugisha icyo nacyo Imana yakigukubira cyane kuko Hezekiya we yavuze ko yagendera imbere y'Imana atunganye none mwene data urisuzumye usanga wowe mu by'ukuri utaragendeye imbere y'Imana atunganye cyangwa se n'uyu munsi ntabwo uri kugendera imbere y'Imana atunganye ariko umwuka w'Imana aravuze ngo kwihana nabyo ni igikorwa Imana ikunda cyane guca bugufi nako ni igikorwa Imana ikunda cyane uzi kubwira Imana ngo Mana ibuka ko cyagiye naguye mu cyaha ariko nkihana nkahindukira nkabivamo nkareka ibibi ibuka ko nahindutse ibuka ko nahindukiye Mana ibuka ko Satani atakomeje kuntwaza igitugu ibuka ko nisubiyeho ibuka ko nisubiyemo nkareka ubugizi bwa nabi nkareka gutukisha izina ryawe ibuka ko nahindutse Mana ibuka icyo ni ikintu Imana ikunda cyane ni ikintu Imana yakunda cyane ni ikintu Imana yaguhera umugisha ni ikintu cyatuma Imana igushyigikira cyane ni ikintu cyatuma Imana yigarura nk'uko kuri Hezekiya yigaruye Hezekiya ntabagipfuye aho akongera imyaka yo kubaho aha ngaha rero ijambo ry'Imana rikutubwira ngo tujye tubwiza Imana ukuri nireba nayo ibona ari ukuri mirimo yawe ibwira Imana Mana ibuka ko nemeye guhagarara imbere y'abantu nkihana ibuka ko nemeye guhagarara imbere y'abantu nkemera gukorwa n'isoni ariko nkava mu bibi nkemera nkatura nkareka ibibi nkareka ibitukije izina ryawe ibuka Mana ko icyo gikorwa cyabayeho Imana yawe umugisha rero Imana yumva kurira kwe irongera imutumaho bwira umuhanuzi subirayo mubwira uti Uwiteka Imana ya sokuruza Dawidi iravuze iti numvise gusenga kwawe mbona n'amarira yawe kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15 Imana yarabyumvise marira yawe sinzi ibikuriza muri iyi minsi shakurizwa n'ibibazo ucamo ukaririra Imana shonda kurizwa n'ibyaha byawe ukaruta Imana ntabwo nejejwe nabyo ukabivamo Imana ikakugirira imbabazi undi murongo nakunze cyane n'uyu wa gatandatu ngo kandi nzagukizanya n'uyu murwa mbakize umwami wa shuri nzawurinda reka nkubwire mwene data imirimo yawe myiza yakize umuryango wawe ibikorwa byawe byiza byaregera abagukomokaho Imana ibwiraze cyangwa nzagukizanya n'uyu murwa kwitanga kwawe gukora neza kwawe hari abandi byakiza icyo tukizirikane kwitanga kwawe gusenga kwawe gukora kwawe byakiza itorero usengeramo ngo nzagukizanya n'uyu murwa kubera ko ndebye amarira yawe icyo nacyo tujye tukimenya turirira bacu
turira imiryango yacu turira abadukomokaho turire tubwize Imana ukuri kugira ngo Imana iturengere. Rero bene data, iri ni ijambo ry'Imana aritubwira gusenga no kubwiza Imana ukuri, kuvuga ibiri ku mitima yacu tutabeshya, kuko ntabwo nakwihandagaza ngo uvuge ngo Mana reba nagendeye imbere yawe ntunganye kandi ntaratunganye, Mana ibuka imirimo myiza nkora kandi ntayo Imana yireba ikayibura, Mana ibuka ko ndi umukristo, ibuka ko nsenga njya mu materaniro nako mba ntagize kandi Imana yabireba ntibibone. Imana idufashe, Imana itugirire neza, tujye tubwiza Imana ukuri kuri mu mitima yacu. Niba twanakosheje tubwiyereka Imana, Imana ni nyembabazi nyinshi, ariko nyine uko guca bugufi kwacu, kwihana, gukora imirimo myiza, kugendera imbere y'Imana, gushaka mu maso y'Imana, ni ibintu byiza kubera ko y'Imana ibireba. Hanga Hezekiya yarayibukije, ariko hari n'igihe bitangombwa kuyibutsa yo ubwayo irirebera. Ni Imana yirebera, ni Imana ireba mu mitima, ni Imana yihagije, y'ubwayo ishobora kukurengera ikurikije uko ubayeho, ikurikije ubwitange bwawe, ikurikije kwihangana kwawe, ikurikije uburyo witanga, ikurikije uburyo ukunda abantu, ikurikije uburyo umeze. Imana idusobanurire. Hari n'igihe atari ngombwa ko tubivuga, Imana irabizi. Nshobora no kuvuga nkavuga ibitari byo. Nshobora no kwitaka atari nabyo, atari nako Imana ibibona. Imana idufashe cyane. Ariko ni Imana yumva gusenga, ni Imana yumva kurira kwacu, ni Imana ituzi, izi ibiturenganya, izi ibiturwanya, byose irabizi. Imana yakize byose. Rero tuyikomezeho bene data, Imana tuyikomezeho, Imana tuyikunde cyane, dukora ibyishima, ibyishaka biri mu ijambo ryayo, turangwe n'urukundo bene data. Imana irabikunda cyane, urukundo ruri gukunja muri iyi minsi, ruri gukunja cyane, ukabona abantu ntabwo bakunze abandi, bareba nabi nta mpamvu, ariko turangwe n'urukundo. Urukundo rutarobanura ku butoni, urukundo rutagira uburyarya, niki Imana idushakaho. Tugerageze, tugerageze, tuyobowe n'Imana, tuyobowe n'ijambo ry'Imana, mu rwacu ruhande, tubane n'abantu bose amahoro. Imana ibahe umugisha rero, Imana ibagirire neza, Imana ibarinde, banirane n'abanyu, Imana iturinde, idukizanye n'abacu, dukizanye n'imirwa yacu, dukizanye n'ibihugu byacu, dukizanye n'ibikorwa byacu byose birindwe. Imana ibahe umugisha, reka dusenge. Mana turagushima ku bw'ijambo ryawe ryiza, iri ni ijambo rikomeye cyane, itwibukije kuri Imana yumva gusenga. Imana yumva gusenga kandi uri Imana ireba, uri Imana izi byo ducamo, uri Imana izi bitugerageza, uri n'Imana izi umuhati wacu, byose nta nakimuhishwa. Rero ndirakwigize mwami, ukomeze kutureba n'amaso y'imbabazi, ukomeze guhira imirimo y'intoki zacu, ukomeze mwami kutwereka uko bukeye uko bwije. Ikiruta wumve gusenga Mana, abo bose bagutakira ku manywa na nijoro, Mana ujye ubumva kandi ubitaho, mu izina ryawe rifite ubutware n'ubushobozi Yesu, ukomeze kutubera ku rugamba uturwanirire, ukomeze kutubera ingabo idukingira ku manywa na nijoro, kandi icyubahiro kibi cy'ibihe bidashira, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera Baronibya, katkuzu zanasi.